Mu gusoza icyumweru cy'urubyiruko rwa Paruwasi ya Mimuri i Rutoma ku nshuro yacyo ya gatatu nyuma y'icyorezo cya COVID-19, umuntu w'urubyiruko rw'iyi Paruwasi Padiri Silas Nteziryayo yavuze ko bizeye impamvu bapfunyikiye urubyiruko ndetse akifuza ko rwanakunda gusoma Bibiliya nka kimwe mu bikorwa byimirijwe imbere muri iyi Paruwasi. Mwabonye ko uyu munsi twishimye imitabiriye no weekend de jeune rwose muri uyu mwaka ari abanyeshuri mwabonye mu by'ukuri bari benshi kwigisha no guhozaho ubu bagiye gutaha ndumva hari ikintu baratahana kandi gifatika ndetse batanga n'ingamba nshyashya. Icyo twifuza nuko abajene bamenya gusoma Bibiliya kandi bakanayisobanukirwa iwabo bakaba bayisomera ababyeyi babo kandi noneho n'umuryango remezo twifuza ko bakwitabira kugira ngo bajye basomera iwabo mu miryango remezo abakecuru n'abasaza ari imiryango remezo ubu ngubu tanye kujyamo abasaza n'abakecuru batazi gusoma. Numva rero ibyo muri iyi Paruwasi yacu nibyo twimirije imbere kugira ngo nibura kuko ibintu byose tubishingiye kuri Bibiliya basome Bibiliya. Urubyiruko rwishimiye ibyiza rwahungukiye birimo no gutozwa urukundo, bakavuga kandi ko bakunda gusoma Bibiliya ngo kuko ituma barushaho gusobanukirwa Ivanjiri. Bibiliya muri Paruwasi ya Mimuri mu rubyiruko turayumva cyane kubera ko iyo dusoma ijambo ry'Imana bidufasha kurushaho gusobanukirwa n'ibyo tutazi cyangwa n'ibyo dushidikanyaho. Baje kutwakirana ibyishimo cyane, baradutwaye tujya mu miryango yabo turishima, twishimira uburyo batwakiriye, uburyo bagiye batuganiriza, twahuje urugwiro, bakomeza kutugira inama batwibutsa uburyo tugomba kwitwara nk'urubyiruko kugira ngo tudasamadukira iby'isi biri aha hanze tugatwagwa n'umutima w'irahamwe. Ubwitabire bwari hejuru cyane aho twari dufite urubyiruko rugera kuri 500. Ikindi ibiganiro byatanzwemo byari byiza cyane birimo kutwubaka. Twashishikarijwe kujya mu muryango wa Action Gatolika kugira ngo tubijye bidufasha mu Kristo bwa buri munsi. Impamvu dukora ibikorwa by'urukundo ni twebwe tuba turi kwiteganyiriza kuko natwe bishobora kutubaho, tuba tugira ngo tugire aho tuvana umuntu tugira aho tumugeze. Muri iki cyumweru kandi hanakozwe igikorwa cy'urukundo gikozwe n'urubyiruko rusangira n'umukene Noheli. Padiri mukuru wa Paruwasi ya Mimuri Narcisse Rurenga yavuze ko mu bikorwa byose by'urubyiruko hatagomba kuburamo iby'urukundo ku mpamvu yuko ari rwo rwubakiyeho imibereho yose y'ubuzima. Muri gahunda y'ibikorwa bagomba guteganyamo igikorwa cy'urukundo, ibyo bigamije kugira ngo bibasigire inyigisho yuko ingingo y'urukundo ari ikintu gikomeza mu buzima bwabo bwa buri munsi, bakamenya yuko atari ikintu kidangirana n'umunsi runaka cyangwa se ko ari ikintu bagomba gukora bagihuriyeho byanze bikunze, ahubwo noneho akumva ko ari bwo buzima bwe mu mibereho ye, akumva ko agomba gushyira imbere ibikorwa by'urukundo. Mu bindi bikorwa byaranze iki cyumweru harimo n'icyo kwerekana impano zigaragara mu rubyiruko rugera kuri 500 rwitabiriye. Mu ntego z'iyi Paruwasi ya Mimuri ku ikubitiro hariho iyo gutoza urubyiruko gusoma no gusobanukirwa Bibiliya ndetse no kwita ku bindi byiciro byose by'umuryango mu rwego rwo kunoza ikenurabushyo. Pascal Habineza, Radio Maria Rwanda i Rutoma muri Paruwasi ya Mimuri, Diyosezi ya Byumba.